Twongeye kubaha ikaze abakunzi ba channel yacu Update Trends, twizere ko mumeze neza aho mugiye mwereye yagiye hatandukanye. Aba mwari duherutse twasaga nk'abari bagize utuntu tw'utubazo duke ariko Imana ishimwe ko iba yadufashije igakemuka, tukongera tukagaruka imbere y'abakunzi bacu. Muri ya gahunda yacu rero nk'uko mubizi hari gahunda dusigaye dufite yitwa ijambo ry'umunsi. Ubu aka kanya tugeze muri ka kanya twahariye ijambo ry'umunsi. Uyu munsi rero tugiye kureba tumenye ngo ese ubundi ibintu ugomba kwakira ko bibaho muri iyi si, kugira ngo buri hari ibintu tuba tugomba kwakira ko bibaho muri iyi si, mu gihe uhuye nabyo ukamenya ko ari nta kundi wabigenza, nyine nta mpamvu yo kuba wababara yo kuba warakara, nyine ukakira ko ari ibintu bibaho, ubuzima bukabyakira nk'ubuzima, ibyo bintu ugomba kubana nabyo mu buzima bwawe bwa buri munsi, kandi ukaba uri kuri rwa rwego rw'uko utazongera kujya ubangamirwa n'ubwo buzima ubayemo. Hari byinshi tugenda duhura nabyo muri iyi si, wenda ugasanga abantu rimwe barakwanze, baragukunze, cyangwa se arabubuze. Nyine tugiye kureba ubundi n'ibiki tugomba kwakira ko nabyo mu buzima, cyangwa se tugomba kwakira ko muri iyi si ariko bimeze, ariyo gahunda iriho nkuko twaje tuyisanga, tukaba twakakira ko ibintu bibaho biriho, utagomba no kwijujutira, utagomba kwinubira, kandi ugomba kubana nabyo ubuzima bwawe bwose kugeza kuva igihe uje mu isi kugeza uyivuyemo, ukamenya ko ari ibintu bibaho. Buriya ikintu cya mbere naje kureba nsanga ikintu nyine ugomba kwakira ko kibaho muri iyi si, ugomba kwakira ko ari ikintu utagomba kuba wanakiburanye, ugomba kwakira formule y'ubuzima. Formule y'ubuzima ikintu tugiye kukirambura kirimo utuntu twinshi, kirimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Formule y'ubuzima nyine ikubiyemo ibintu byinshi cyane. Nugiye kure tugiye kureba ese iyi formule y'ubuzima imeze ite, ibintu nyine byinshi byo mu buzima ugomba kwakira mu gihe uri ku isi, nyine bigomba kuba uko byakagenze ko ariko kose, nta mpamvu yo kuba wabibreminga cyangwa se wahangayika muri wowe. Ubundi muri formule y'ubuzima harimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ikintu cya mbere ugomba kwakira ko urupfu rubaho. Buriya uko nyine ubayeho ubuzima urabizi buriho urabufite, ariko ugomba no kujya wakira yuko urupfu rubaho. Yego ruratubabaza bitewe no kububuza abawe, nyine ni byinshi bari kugufashamo mu memories mwe mufite nyinshi zigiye zitandukanye, ariko ugomba kwakira ko rubaho. Nta mpamvu yo kujya ubitindaho cyane, jya wumva ko nyine yego ntabwo ari ibintu bisanzwe, bitewe n'uko nyine umuntu abaho imyaka myinshi, urumva ntabwo ari ikintu gihora kibaho cya buri munsi uvuye ngo urundi arapfa wenda akazuka ngo wagezeho warakimenyereye, ariko nyine ugomba kujya wakira ko bibaho. Birababaza yego, nta muntu utabaza kubura uwawe, kujya ute birababaza, ariko ugomba kujya wakira yuko bibaho, ukabyakira rwose, kuko nta n'ikintu wakora ngo uruhagarike, nta n'ahantu warukwepera, ahubwo wowe jya uharanira mu minsi yawe wabayeho kuyibaho neza, kugira ngo umunsi rwaje uzasiga inkuru mbi ku musozi. Nyine upfe uri wa muntu wari ugikeneye n'abantu, bana abantu neza, wabe muri society neza, wabere w'ingirakamaro, reka kubabera umutwaro, kugira ngo umunsi waje uzaherekezwe n'ibigwi byiza. Pana namwe murabizi, kandi hari benshi bajya bapfa ukabona nyine wagira ngo society yari iraruhutse, cyangwa se nyine Imana irabatabaye. We haranira rero kubaho neza mu buryo bwiza, ufitiye inyungu society, pana kubabera umutwaro, kugira ngo muri cya gihe upfuye batazasigara bavuga ngo turaruhutse, ahubwo bazaye basa nkaho muri society hari ikintu gikomeye wabuze ikintu gikomeye. Haranira kubaho gutyo. Muri formule y'ubuzima rero ikindi kintu ugomba kwakira ni kimwe, nuko ubuzima buhinduka. Buriya ubuzima burahinduka. Menya ko uyu munsi ushobora kuba ukize, umunsi urakize, ariko ushobora kuba wakena, you never know, kuko nabo abandi bakennye. Ntukagire ngo nta kosa bakoze muri ubu buzima, si uko hari ibyo badakora. Hari abakena uko hari ibyo badakora bitewe no kuvuga ngo ni abanebwe cyangwa se n'iki, ariko buriya abenshi baba bakoze nako batagize, ahubwo nuko ni ya formule y'ubuzima nyine iba ikiriho. Ubuzima bugutwara uko bushatse, niyo hantu nyine uzasanga uyu munsi ntibikunze, ariko ejo bishobora kuba byakunda. Rero nimba ukize ntukajye wihindura kuri abandi bari inyuma, kuko buriya mwese mwavukiye amezi 9 kimwe, sibyo? Mwese wenda tuvuga urugero nk'abari mu gihugu kimwe, musangiye amategeko y'igihugu, imisoro ni imwe, ibintu byose rero muba mubihuje. Niyo mpamvu utagomba kujya wumva yuko ari igikuba cyacitse ko wenda bakennye.
ni ya formule y'ubuzima ndi gukubwira bibaho ko uyu munsi ushobora kuba ukize ejo ugakena, ariko n'ikindi kigomba kuba kibaho nuko kuri nawe kuri wa mukene ejo ushobora kuba byakunda ugakira, kuko uzarebe usubiza amaso inyuma urebe hari byinshi ukora business nyinshi uraninga wenda ntizunguke, hari byinshi ukora nyine ukabona amahirwe akomeje kugenda aba makeya, ariko ntukajye wiheba, ni ya formule y'ubuzima. Anytime bishobora kuba byakunda bizacamo, ahubwo icyo usabwa no kudacika intege kandi ukanasenga ugakomeza kugenda nyine wiragiza Imana mu buzima bwa buri munsi, kuko twakomeje kugenda tubibona yuko buriya ubuzima butarimo Imana nyaboneka nta kintu cyo kibereyemo, hatazagira umuntu ukubeshya kazavuga ati ubuse ngewe ko nameze uko nguko kandi barasinsenga. Ibyo ngibyo nabyo bishobora kuba byakunda byabaho buriya, kuko Imana hari igihe igireka Satani akaba yakigaragura mu buryo ashaka, akaba wenda afite ukuntu nawe yagira ibintu agukorera ku buryo byatuma ubona ko ubayeho muri condition nziza, ariko buriya ibitarimo Imana ntibiramba, cyangwa se niyo birambye ubamo nta mahoro, cyangwa se bikazaba bizasoza nabi. Niyo mpamvu muri icyo gihe wenda wowe ufite bikeya, ufite byinshi ushaka wageraho, ukabona akanya biri kwanga, komeza usenge ugende wiragiza Imana kandi unakore cyane. Ko buriya baje kuba bambwira yuko ntuzategereze ko ibintu ushoboye gukora n'imbaraga zawe Imana izabikoramo ibitangaza. Utazishuka ngo kuba rimwe na rimwe hari abajya bakira cyangwa se bakabona nyine ibindi bagenda bifuza bigiye bitandukanye mu buzima, ngo reka niryamire ngo bizakunda, ngo nzasenga ngewe, ngo nzasenga ndabizi Imana izabimpa. Gusenga ni ngombwa, ariko Imana nayo ntakunda abanebwe. Ndavuga ngo ifashe uyifashije, we kora ibyawe ku giti cyawe, ku ruhare rwawe, urundi ruhare nyine urureba Imana nyine uyiruharire. Hamwe ubona hakeneye ibitangaza haharira Imana, ariko hakeneye imbaraga zawe hakore neza, wumve ko nta kintu uri kwishinga, inshingano zawe wazikoze zimeze neza, aho ngaho nawe ikizaba gisigaye uzasenge, ubundi Imana nayo izakora akazi kayo. Niyo mpamvu rero akanya twabwira abantu babandi mufite aho mushaka kugera, ukabona hari byinshi cyifuza kuba wageraho, ni goal nyinshi wagiye usetting ariko ntabwo urazachivinga, we never give up, nuza giving up, komeza ukore cyane, ya formule y'ubuzima azageraho byikarage nawe tani yawe ugerweho ubashe kuba wagachivinga byinshi. Buriya ikindi kintu ugomba kwakira ko burakibaho mu buzima, nta n'ikintu wagihinduraho, ikintu cyitwa impinduka jyawe wakira ko impinduka zibaho. Sinzi impamvu rimwe na rimwe zijya zibaho bikababaza abantu bikarabarakaza, ego birumvikana turi ikiremwa muntu, buriya nyine nimba uri mu bihe byiza ntabwo wifuza ko byarangira, ariko buriya uri mu bihe bibi nawe bakeneye ko buriya birangira. Iki kintu cyo gitekerezaho, iri mu bibi uba ukeneye ko birangira ukajya mu byiza. Buriya jya ufata n'umwanya utekereze yuko rero mu gihe uri mu byiza nabwo ntugatekereze ko bizabaho iteka, jya uhora witeguye ko anytime n'ibibi byaza. Kuko buriya you take expecting ko ikintu cyabaho cyane cyane ari kibi, iyo kibayeho ni handi usanga bikugora kubyakira, ariko iyo uhora witeguye ko isaha n'isaha anytime n'ikintu wahura n'ikibi, ni handi iyo ukigezemo nyine uyadabuta vuba, kuko buriya waramaze gutoza ubwonko bwawe yuko n'ibihe bibi bishobora kuba washobora kubibamo. Niyo mpamvu rero ugomba kwakira impinduka. Sinzi impamvu hari izo twakira ariko ugasanga izindi turaziretse. Kuva wavuka uhora ubona bwira buke, burira bugacya, nta ruhare ujya ubigiramo, waba ushaka amanywa uko waba ushaka atinda kose, ibyiza waba bagiremo ibyo ari byo byose ntabwo uzabuza ijoro kuza, cyangwa se waba ijoro ryakuguye neza ko ryakuguyeho neza kose ntabwo uzigera ubuza amanywa kuza. Rero nk'uko uzi ko wakira iyo mpinduka ukakira ko ibyo bintu bigomba kubaho, akira yuko rero n'ubuzima buriya nabwo bugomba kugira impinduka yabwo. Wakire ko uyu munsi ushobora kuba ari byiza ejo bikaba ari bibi, ntibikanakujene cyane mu mutwe cyangwa bikugore cyane, kuko buriya iyo biri ahubwo niwo buri kwijena, buriya niwo buri kwigora, ugasanga uri kubangamirwa, ugasanga ubayeho utishimye, ugasanga ubayeho hora nyine ibitekerezo byaragusize tese ku kibi ngibi biba. Akira yuko buriya impinduka zibaho, change, ikintu bita change kibaho. Ibyo byo ni ibintu ugomba kumenya neza ko bibaho. Buriya nimba wakira yuko ujya kubona ukabona ku bantu bize geography bajya bavuga ngo umubumbe w'isi buri uzenguruka izuba, niyo mpamvu buriya ibihugu byose tutabonera urugero. Ntago kuba mu Rwanda ari ku manywa, no mu Buhinde buri ari ku manywa, cyangwa se no mu Burusiya ari ku manywa. Izuba nimba riri kuzenguruka aho rirebeye
ku kwezi, aho rirebeye ku kwezi ntabwo ari bazaba bameze kimwe nk'aho ukwezi kutari kureba. ubwo nimba ujya wakira yuko iyo si izenguruka gutyo ukaba nta kintu wabihinduraho, ari ibintu wasanze biri ku isi, ari from wasanze ku isi, ni gahunda izwi n'Imana yo yaremye isi, nawe rero akira ko ubuzima ari uko bumeze. ubura ubuzima bumeze nk'umubumbe w'isi nk'uko uzi ko buzenguruka izuba. Kimenya ko rimwe buzazenguruka ubone buguye heza, ubundi buzenguruke ubone buguye habi. Nta n'impamvu yo kubiforosa cyane ngo biforose ngo ndashaka guhora mu byiza ngo usange uhatiriza. Oya, jya umenya yuko igihe kizagera ibyiza bigerweho. Nk'uko uzi yuko buriya nta kintu ukora ngo ukure, nta kintu ukora ngo ukure buriya uretse kuba nyine urya ukicara ugatuza ukabyakira ko muri wowe nyine uko nimba bya mwana azakura, urabizi nimba wamugaburiye neza nta kindi kibazo afite, ukaba ubizi ko azakura. Niyo mpamvu n'ibindi ugomba kuba ari kubizi, urabizi neza nimba uri mu bihe bibi aka kanya, shikama komera wihangane, bizageraho bishyire. Nk'uko ibindi byose wabyubatse mu mutwe ko wabihaye nka formule yuko nyine nimba umwana avutse agomba gukura akayegera hejuru akaba muremure n'ibindi, rero gerageza uburyo byakire, ahubwo wenda ugira umutima ukomeye kugira ngo muri bya bibazo ufite udaterezamo n'ibindi, ahubwo kuko ushobora kuba bifite aka kanya byari ikibazo cyoroheje, ariko bitewe n'ukuntu mu mutwe wawe bipanitse byacitse, ibintu nyine urukumva byacitse, reka wavuze ngo ntabwo nashobora kubyakira, ahubwo aho ngaho ni ahantu uzasanga ushobora kuba wakururizamo n'ibindi bibazo byinshi bitandukanye binakomeye kurusha bya bindi bya mbere ufite. Niyo mpamvu rero iga kubaho ubuzima bwose buriya bajya bavanga ibintu byose buriya biterwa n'igihe. Ushobora kugenda aka kanya ukicara aha ngaha kugira ngo hari ibiryo ntarya, buriya ngo hari ahantu ntarara ngo bitewe n'ukuntu hameze buriya, ibyo ngibyo uri kubivuga aka kanya, ariko jya utekereza numara kumva yuko mu buzima ikintu cyose gishoboka, ibintu byose birashoboka. akanya ubuzima bushobora kuba bwaguhindukana, nk'urugero abantu bagiye muri gereza, ushobora kuvana hanze imiteto ngo buriya ngo jye sinarya ibigori cyangwa se sinagira ute, ariko iyo ugeze muri gereza hose niho usanga ko ibintu byose ubuzima burashoboka. kandi buriya utazagira umuntu useka cyangwa ngo mubone nyine ngo uvuge ngo ngura umunyabyaha ngo umucire iteka kuko yisanze muri gereza. uko buriya akanya ubonye uburyo cyangwa ubushobozi ukaba wakinjira muri gereza ukaganira n'abantu bose bahari, siko bose wasanga bari kuzira ibyaha bakoze. hari n'abantu bashobora kuba bazira ubusa pe, ibyo nabyo ntabwo wabyirengagiza. hari abantu bashobora kuba bariyo ariko bazira ubusa, nta kintu bakoze, nta kosa bakoze. uraho rero jya ushima Imana kuba uri hano hanze nta kibazo ufite. wibuke yuko ubwo buzima uri kuvuga uko waba uri muri gereza, uko waba ukize kose, ubushobozi bwose waba ufite, ndabizi neza yuko muri gereza ntago ari ahantu wagenda ngo ube uvuye ngo ngiye ubuzima nzabuyobora uko nshatse. oya, uko biri hazazamo impinduka. rero n'ubu utaritoje kuba wabaho mu buzima bwose, wataritoje kuba wakamenya kwakira impinduka mu buzima, bizagutonda, bizakugora, usange kwiyakira birakugoye, wagiye wikiwe n'agahinda, depression n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye. ariko mu gihe wamaze kwakira yuko bura ubuzima bufite formule yabwo, utagomba no kuba waburanya, wahakanya cyangwa se wakinubira, bizagufasha muri ubu buzima, bizagufasha kubaho nta stress nyine nyinshi. yego uzazigira kuko turi ku isi, ugomba gutekereza ukuntu uzaba hejo, ukaba watekereza ukuntu wenda situation urimo ugomba kuyandura ukayivamo. ariko buriya ntukajye ubyegereza ubwonko cyane, kuko nimba uzi yuko formule y'ubuzima ibaho, nta n'icyo twakora ngo tuyihindure. we wisanze ku isi nk'ibisanzwe, Imana yaremye isi, yakuremye, yayikuzanyeho, niye izi ukuntu igomba kuzajya ikugenera uko ugomba kubaho, ubuzima ugomba kubaho. buri muntu winubira ubuzima agezemo ashobora kuba umuntu probability nyinshi, amahirwe menshi ahari nuko umuntu ashobora kuba atizera Imana. ariko Imana niyo yavuze ngo mu bibi no mu byiza mujye mushima. mu gihe uri mu bihe bibi ntugahite ufata ngo ni wa mwanya ugomba kwinubira Imana, gase kuko Imana itari kunyumva muri aka kanya, gase kuko Imana itari kunyitaho. ibyo ngibyo nta ruvugiro ufite rwo kubivuga, kuko buriya na Yesu mu gihe yari ari ku isi yabayeho mu buzima, ntabwo yabayeho buriya mu buzima bwiza. Yesu ntabwo yavukiye mu muryango ukize. mujye mubyibuka ko Yesu yavukiye mu kiraro cy'inka, si uko nta mavuriro meza yari ariho, ariko ntabwo ariwe yagiye kuvukiramo. yashaka kwerekana yuko buriya mu buzima nyine habaho ups and down, habaho ibyiza n'ibibi.
kandi nanone ntabwo bishatse kuvuga ngo ba bantu bavukiye mu buzima bubi cyangwa se wenda butameze nyine tuvuge bubi nibwo biri bwumvikane neza. Ntabwo bishatse kuvuga ngo nta gaciro bafite ngo bakire iteka. Buriya umuntu wese ni umuntu agihumeka umwuka w'abazima, nta kidashoboka. Ubuzima bushobora kuba bwamuhindukira ugasanga ejo wa wundi wasuzuguraga ejo bundi niwe ugiye gutegera amaboko, niwe ufite ubuzima bwawe mu biganza, cyangwa se niwe uragukorera ya serivisi ubona ko uyikeneye, uyisabwa cyane, uyikeneye cyane. Niyo mpamvu rero buriya nta mpamvu ufite n'iyi n'imwe kwemera ko wagira umuntu n'umwe uwo ari we wese usuzugura. Umuntu wese ukiriho, umuntu wese uhumeka umwuka w'abazima, nta mpamvu n'imwe ufite yo kuba wamusuzugura. Kubera ko dufata urugero rworoshye tukareba ahangaha aka kanya, abaperezida benshi bagiye bariho, namwe murabizi, bagiye bafite inkuru zabo zigiye zitandukanye, ugasanga ni wa muntu kera ubuzima yarabayemo nta n'umuntu ari gutekereza ko umuntu yaba perezida. Ariko ibaze, fata akanya gatutekereza, uriya muntu ubaye waramusuzugura, waramugaraguje hagati, waramufashe nk'iki nyine nk'umwanda, waramutesha agaciro. Ibaze abaye perezida, ari wa muntu tuvuga urugero, ari wa muntu aramutse abika inzika, urambwira ngo uwo muntu uri mu gihugu cye wabayeho ute? Wabayeho ute? Waramufashe ukamusuzugura, ukamugaraguza hagati, ukamufata nk'iki, nk'umwanda uri aho ngaho udasanzwe, ukamufata nk'iki. Uramutse uwo muntu aramutse akubanye perezida, abaye perezida, icyo gihugu kikirimo, wabayeho gute? Niyo mpamvu rero ugomba gushyira agapira hasi, ukamenya kubanaho n'umuntu wese neza mu mahoro, kuko iriya foromire y'ubuzima twamaze kubona, ntabwo uzi ngo ejo izaba yakwerekeje hehe. Ushobora kuba akanya wumva ufite impamvu nyinshi zo kuba wansuzugura aka kanya, urandusha amafaranga, urandusha ubushobozi, undusha igikundiro, undusha nyine inshuti, ndetse wenda kenshi na kenshi zifite n'ubushobozi, ariko nta mpamvu ufite ko wansuzugura, kuko ntabwo uzi ejo icyo hampishiye, ntabwo uzi icyo hambikiye. Ibintu byinshi birata rwose, ugomba kubimenya yuko uko mbayeho uyu munsi, tuvuga urugero, nshobora kuba narabihisemo, wenda ugasanga hari umuntu ushobora kuba ari ahantu haba ariko yarabihisemo. Bimvuga ko bitamo ntimunyumve nabi, ariko ugasanga abigizemo uburenganzira cyangwa abigizemo uruhare, ni inama nyinshi yagiriwe, arabyirengagiza, abima amatwi, ugasanga nyine atangiye gufesinga za effect, za ngaruka nyine z'ibyo yakoze ubushize. Uwo muntu rero aho kanya dushobora kuba dufite uburenganzira ko twavuga ngo kubayeho nabi wabihisemo, ariko akanya umuntu ushobora kuba ubayeho nabi ariko atarabihisemo. Ubwo rero kuba wagenda ugasanga uri kumurnya hejuru, uri kumwigira ibyo ushaka byo byose, reka wamusuzugura, wamuciye amazi, jya umenya yuko ejo ushobora kujya hasi akajya hejuru, ugasigara umukeneye. Nko ku bantu wenda basenga, cyangwa se ku bantu bizeye Imana bajya basoma Bibiliya, aka kanya bari kubyumva cyane, ukuntu ba Yozefu bariya bajya batubwira ko bagiye muri Egiputa bajyanywe nk'abacakara, babaguze nk'abacakara. Ariko mu minsi yaje kuza imbere, Yozefu yaje kugira imbaraga nyinshi zambaye ku buryo abavandimwe bamugurishije muri Egiputa nk'amucakara baje kumupfukamira imbere, kandi nyamara bamugurisha ikintu bari bamuhoye, nuko ngo yajyaga babwira yuko ajya arota yuko umunsi umwe ajya yibona bamupfukamye imbere. Baramurakarira cyane, birangira bafashe umwanzuro wo kuba bamugurisha kugira ngo atazabayobora, ariko baje kwisanga bamupfukamye imbere. Ariko dukomeza muri kwa kwiga kubaho neza, nyine kwa kwiga guha umuntu wese agaciro, umuntu niba yarakugiriye nabi si ngo nawe umwishyure iyo nabi. Yozefu yaje kuba yabagirira neza, kandi yari yabamenye batawumenye, ariko yaje kuba yabagirira neza. Niyo mpamvu nawe rero nimba akanya umuntu aguye mu gihe, menya yuko ushobora kuba wenda ari bya bihe byagiraga nabi. Uri ibintu byaravanga, ibintu byose biterwa n'igihe. Ashobora kuba revo yari ariho, nubwo nyine tutamushima, ariko ugasanga buriya hari icyubahiro ushobora kugira, cyangwa se amafaranga ushobora kugira, cyangwa se ubundi buzima ushobora kugira, ukaba ubona ko nyine purusa nini bugukururira mu gusuzugura abantu. Yego, ntabwo ugomba kubiha umwanya, cyangwa se kwemera kuyoborwa nabwo. Ugomba nawe uba urimo ubwo buzima bwiza, menya yuko nyine ugomba kurwanya icyo kintu kigukururira mu gusuzugura abantu. Ariko nimba n'uwo muntu yagusuzuguye mu gihe yari ameze neza, menya yuko biba bitoroshye kuba yaba ari kuri iyo level ngo abashe kuba yamenya guhandoringa iyo kesi, abashe kuba yakuha umuntu uwo ari we wese. Buriya bishobora bakeya. Nawe rero nimba umuntu yarakugiriye nabi bitewe wenda
n'ubushobozi yari afite na titre yari afite icyo gihe, ejo bundi nimuhura nawe wagiye hejuru wenda we yabashije kuba yagira ibindi bibazo ugasanga yagiye hasi, ibuka ya forumire y'ubuzima. We wiba nkawe mugire neza, mufashe, icyo gihe nawe azanabikuramo isomo. Uzaba mbere na mbere uzaba ukoze neza, ko tubona yuko nyine muri isi tugomba kuyibaho neza, dukora neza, kuko tubona ko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima buzabaho. Waba ubyizera, waba bizera Imana, waba bizera Bibiliya cyangwa se simbizi, ariko ibintu aho kantu ujye ugatekereza mu mutwe ko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima buzabaho. Rero mbere na mbere nukorera uwo muntu wakugiriye nabi, ikintu cya mbere uzaba ukoze, uzaba ukoreye rya juru nyine twese dutegereje kuzajyamo. Uzaba nyine uri gukora imirimo myiza ishobora kuzaguhesha ijuru. Ariko icya kabiri, uwo muzaba unamwigishije isomo buriya, azaba abyizemo isomo, kubona yarakugiriye nabi wowe ukaba mu gihe uri muri wa mwanya mwiza wo kuba nawe wamwitura, wamugira nabi kandi nyamara we ari hasi, ariko naho numugiriye neza, bizamufasha kwitekerezaho, bizamubera isomo buriya, n'ubutaha ntabwo ibyo yakongera kubitinyuka mu gihe yaba asubijwe, yaba opportunity cyangwa yaba asubijwe y'amahirwe yo kuba yabavamo umuntu mwiza. Ntabwo ibyo nazongera kuba yabitinyuka, bitewe nuko keretse niba baba ari muri ba bantu bumva nabi. Abo bantu babaho rwose batajya muri make nyine, nkabona njya mbona wajya ngo ku isi yabayeho batajya babona amasomo ayiriho, ugasanga ibyo ntabwo abyitaho rwose, nta mwanya yabihaye kuba wakoze ibyo byose, ariko wara nyine ari ibintu biri aho bisanzwe, ari kumva nyine ko wagombaga ahubwo kubikora. Ntabwo ari kumva impamvu bikoze, akumva ko nyine ari itegeko ko wakabikora, akumva ko ari itegeko ko wamugirira neza, kandi nyamara we atarigeze abikora. Ariko naba ari wa muntu ufite mu mutwe hazima, utekereza neza, azabikuramo isomo, abone ko nawe agomba kujya agirira neza ubutaha. Rero akanya tumaze kubona ko ibyinshi ugomba kwakira mu buzima, ugomba kwakira ko ubuzima bugira forumire yabwo. Iki nicyo kintu cyibanze cyonyine ugomba kwakira, ubuzima ko bugira forumire yabwo. Urupfu ari ikintu kibaho, ukamenya yuko buriya abantu bazakwanga, babishaka utabishaka, siko abantu bose bazagukunda, ariko ibyo bintu ugomba kwakira ko bibaho, ahubwo ukamenya kubana n'abantu neza. Bati haranira yuko wenda niba abana kwanga banga atariwe biturutseho, we ko uruhare rwawe wabanire neza, bakwanga batakwanga banga atariwe biturutseho. Ikindi ugomba kwakira no kugomba kwakira impinduka, ukamenya ko nyine ibintu uko bimeze uyu munsi itegeko ko ariko n'ejo bizaba bimeze, ukakira ko ibintu bihinduka, ubuzima buhinduka. Nimba akanya ubayeho nabi, wiheranwa n'agahinda, wikumva ko isi kurangiriyeho, uvuge ngo ese kuki runaka ameze kuriya, ngo kandi nyamara wenda twavukiye muri quartier imwe, cyangwa se wenda mbere twize hamwe namurushaga, ese kuki abayeho neza. Menya ko habaho forumire nyine y'ubuzima, kandi yawe izagera, igihe cyawe kizagera nawe nyine ubashe kuwagera mu bihe wishimiye. Kugira nyine ugomba kwakira mu gihe ibyo bintu byose wabashe kubitekereza, ukabyakira, ukumva ko ari ibintu ugomba kubana nabyo. Ndakubwiza ukuri, ubuzima ntabwo uzabaho muhangayitse, ntabwo uzabaho muri wa muntu uhorana stress, uhorana ibibazo. Uzabaho nyine wumva ko ibintu byose bibaho, mu gihe wishimye wakire ko bibaho, n'igihe wabaye wumve ko nta gikuba cyacitse, ntawamenya ejo ubuzima buzagenda neza. Nkomeza no kubabwira ngo nujya ushima ikiganiro tukugejejeho, ujye usigaho like cyangwa se comment, ikintu wumva nyine natwe wenda watugiramo nk'inama, cyangwa se watubwiraho nyine cyadufasha muri ubu buzima. Buriya baravuga ngo abantu tubereho gufashanya, kandi umutwe mwifasha ibisazi ntawamenya. Abona nawe buri hari byinshi nawe watubwira byatugirira akamaro, kuko natwe ari byo tuba twabagejeho twumva ko bizabagira akamaro. Kandi niba utarakora subscribe, reba hasi kandi subscribe kugira ngo ujye ukomeza kugenda ubona ibiganiro byacu bigiye bitandukanye, kandi turabizi neza yuko bizakomeza kubafasha. Murakoze.